Ibihe byiza nshuti bakunze bavandimwe ba CAI Empire, nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza mwebwe mwese mukurikiranye hano CAI Empire TV kuri YouTube channel yacu. Ni mu makuru agezweho hano mu myidagaduro. Yampano ntiyaririmbye mu gitaramo cya Papa Cyangwe cyabayemo ikibazo cy'ibyuma. Abijuru King Lewis wamamaye nka Papa Cyangwe yakoze igitaramo cyo kwizihiza imyaka 5 amaze akora umuziki, gusa habamo ikibazo cyatumye bamwe mu bo yatumiye bataririmba, abandi bataha bakubita agatoki ku kandi kubera gutenguha n'ibyuma. Ni mu gitaramo cyabereye muri Kigali Universal ku wa gatandatu tariki 22 Ugushyingo umwaka wa 2025, kiririmbamo abahanzi barimo abakizamuka. Umwe muri bo ni Young Zek wamamaye mu ndirimbo yise Motari, yanaririmbye Tycoon Degree wishimiwe cyane. Haritos wamenyekanye mu ndirimbo yise Karite Jaune yakuranye na Diez Dora, yanishimiwe cyane, ndetse na Nacha yaririmbye indirimbo yise Umuvuno. Jump Boys na Ice Mero wavuye ku rubyiniro atishimye kubera ko bamukuyeho akiririmba, ndetse akanajugunya microphone atarangije indirimbo ye yari kuririmba. Mu bahanzi rero bamaze kumenyekana harimo Racine waririmbye indirimbo zirimo nk'iyo yise Agahungu bizacamo amafaranga, yahuriyemo na G Bruce My Guy Nzura n'izindi. Bitrey wamukurikiye yaririmbye indirimbo zirimo Nyumvira, yahuriyemo na DJ Tox na Tris na Six Deja Vu, yahuriyemo na Fifi Raya, banayihimbanye na Neri. Rero iki gitaramo rero kikaba cyari kugenda neza. Hakurikiraho Fireman wakurikiyeho yasusurukije abitabiriye iki gitaramo mu ndirimbo zirimo Abahungu ba muzika, biha ibindi, Originale, Bazadukumbura yakoranye na Nere Ngabo, na Intangishaka yakoranye na King James ari nayo yasorejeho. Papa Cyangwe wizihizaga imyaka 5 amaze mu muziki, yinjiye ku rubyiniro n'abakobwa n'abasore bambaye kinyarwanda, ahita aririmba indirimbo ye ngo ngaho ngo ngaho. Atarayisoza ibyuma bihita bizima. Mu gihe yatangaga ijambo yishimiye abitabiriye iki gitaramo ati: ndishimye kuba ndi kubabona hano, ndabakunda cyane. Nyuma y'iminota irenga 5 ibyuma byanze kuvuga, byongeye birakora, ahita aririmba Sana na Konsutsu yakoranye na Juno Kizigenza. Izindi ndirimbo zaririmbye yifashishije abanyamideli batambuka iruhande. Yaririmbye Imbeba yakoranye na Igor Mabano, Itsoke yakoranye na Africa na Fireman, yahamagaye Ish Kevin baririmbanye indirimbo bise Bakalo yasize Ish Kevin ku rubyiniro aririmba Amakosi ahita avaho. Zero Trap yageze ku rubyiniro asanga ibyuma ntibiri gukora, asubira mu rwambariro. Nyuma y'iminota mike aragaruka ashimisha abakunzi. Riderman yagize ku rubyiniro araririmba inyuguti ya R, mu gihe izindi yaririmbye nta byuma bivuga uretse kuzumvisha abakunzi be gusa n'ijwi yifashishije indangururamajwi. Muri zo harimo iyo yise Amateka y'umwana w'umuhanda n'izindi. Arangije ati: ndabashimira, ariko reka umwanya wacu tuwuhereze Papa Cyangwe. Pifra na Genius 44 nibo bashyizeho akadomo ku gitaramo, nabo baririmba akanya gato bahita basezera abafana. Bakiva ku rubyiniro MC Iradukunda Betera yahise asoza igitaramo aha umwanya DJ akanya gato. Yampano Wari utegerejwe ntabwo yaririmbye muri iki gitaramo. Murumva ko iki gitaramo rero kitigeze kibagendekera neza abitabiriye iki gitaramo. Bamwe mu bahanzi bavuye ku rubyiniro batishimye, n'abitabiriye nabo urumva ntibishimye kubwo kutenguhwa n'ibyuma. Ni igitaramo rero cyitabiriwe n'abantu bagiye batandukanye, abakobwa b'izongerezi nababonaga, abarimo Muyoboke Alex bitabiriye, Agapromota ari kumwe na Meki bari babukereye, ndetse n'akanyamuneza kari kose kuri nyina wa Papa Cyangwe. Ahabereye igitaramo rero nabo bari benshi cyane. Biture na Fifra baririmba indirimbo bahuriyemo, nabo batanze ibyishimo cyane. Na buri nguni rero yari yitabiriye igitaramo, we na buri kantu urande urukundo buri nguni yarebaga. Ni igitaramo rero ubona ko cyari cyiza, Papa Cyangwe ubona byari ibyamurenze. Rero navuga ngo reka dusubire mu biganiro byacu bigiye bitandukanye hano kuri CEI Empire, tugushimira wowe bana natwe kuva dutangiye kugera dusoje. Ciao ciao. Murakaza neza muri CEI Empire. Muri CEI Empire Shop tugukorera rogo z'ubwoko bwose, ibirangantego by'amashuri, ibirangantego bya kampani zitandukanye, zaba iza leta cyangwa se z'abikorera ku giti cyabo. Tubakorera kandi certificate, amakarita y'abakozi, tubakorera kandi badge z'ubwoko bwose mu byiciro bitandukanye. Wakora kuri serivisi, kuri protokole, uri umunyamakuru se, uri umusekirite, uri umutoza se, ariko ukaba nta badge ugira, CEI Empire byose yabikemuye. Si ibyo gusa kandi muri CEI Empire twandika ku myenda amazina yawe n'ibindi byose wifuza kwandikishaho. Wandika ku myenda itandukanye, ingofero, uniform, ibikoresho byo mu rugo, amasahani, amatasi n'ibindi. Muri CEI Empire twambika ibigo bitandukanye, amakrebe ya karate yaba abana ndetse n'abakuru, tubadodera imyenda ya karate izwi nka kimono. Tubakorera kandi t-shirt, imikandara n'ibindi bigendana na siporo. Muri CEI Empire kandi tugukorera udukote twiza tudoze mu bitenge bimwe byiza bituruka i Burayi. Bityo nk'umuryango cyangwa se couple zikundana, mbifurije kwambara utu dukote tugezweho. Mu bijyanye na media rero CEI Empire yaje ari igisubizo, kuko tugutunganyiriza amafoto n'amashusho mu birori bitandukanye. Tugukorera amafoto meza cyane yo gupostinga, haba muri anniversary, graduation, ubukwe ndetse n'ibindi. Waba wifuza ubwiza nka flyers, CEI irahari kugira ngo igufashe gukora ibintu bisa neza cyane. CEI Empire ikorera mu bice byose bigize u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo, ndetse na no mu mujyi wa Kigali. Ku bindi bisobanuro duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp nimero 078 62 84 752 cyangwa se 078 188 643. In the Corporation Excellence Integrity Empire, the customer is our king. Mutugane tubafashe.